gihagaze igihugu cyacu kigihari, bendera rigihari igihugu cyacu gihari. Haleluya. Vuga izo modoka tuzazitwarira. Nose ayo mazu muzayubakira he? K'intambara iba yahana amasasenyuka, imodoka zigashya. Mwabonye byabaye muri Kongo, karabaje bati imodoka ku nkike. Tutakambira abantu, tubwira Imana, tuyibwira ngo bagirire imbabazi. Bizagera ku muryango wawe, bitazajya ku muryango bishobora kujya ku wabyaye, bitazajya ku wabyaye bishobora kujya kuri papa cyangwa kuri mama wawe. Mu gihugu cy'u Rwanda, tuhagaze mu gihugu cy'u Rwanda dukiranutse, nta mugayo turiho, nubwo abandi babigoreka, nubwo muri kubigoreka mukavuga murebe minati n'ibindi, ariko reka mbabwire, ntabwo Imana izakora ikosa. Betasefone dra netotazo bene welima pefone manda, ntabwo Imana izakora ikosa ryo kurimburana abakiranutsi n'abapagani. Maze mu gihugu cy'u Rwanda, tuhagaze mu gihugu cy'u Rwanda dukiranutse, nta mugayo turiho, nubwo abandi babigoreka, nubwo muri kubigoreka mukavuga murebe minati n'ibindi, ariko reka mbabwire, ntabwo Imana izakora ikosa. Betasefone dra netotazo bene welima pefone manda, ntabwo Imana izakora ikosa ryo kurimburana abakiranutsi n'abapagani. Izamwegiputa ije kuharimbura, yasize Gosheni ngo niho Abisirayeli bari. Uretse gatoya nubwo bari bibagiye imirimo yawe, uretse gatoya nubwo bari bibagiwe neza wabagiriye, uretse gatoya. Reka mbabwire abantu musenga mu gihugu cy'u Rwanda, ntabwo yakora ikosa ryo kurimburana abanyabyaha n'abakiranutsi. Ntabwo iyo kosa yarikora Imana. Narimba tumwe mbabwire ngo mureke dutakambira Imana, kandi narimba tumwe mbabwire ngo ntabwo Imana izegera ikora ikosa ryo kurimbura abakiranutsi n'abanyabyaha. No, inkuru nziza naho Abanyarwanda ni uko Imana ihagaze ku gihugu cy'u Rwanda. Ni ukuri Abanyarwanda, Imana yadukura nubwo dukora ibyaha, nubwo tujya mu byaha, ariko Imana ifite urukundo, dufite umutima w'imbabazi. Ahubwo narimba tumwe mbabwire ngo nimuce bugufi, mwihane ibyaha, na wundi Imana irahari. Uzitamurura Nyamasa, turaguhamagaye nyura mu gihugu cy'u Rwanda, ukibambira ihema, uhere musonone mwami, iriya myivurungano yose turayihagaritse. Indostifone dra basimu n'abadayimoni bose bagitera kuza kukibuza amahoro, twise mu biganza byawe. Turavuze ngo Uwiteka ni wowe levonema, ni wowe wenyine Uwiteka wakigirira neza gusenya igihugu cy'u Rwanda. Mwami we, harimo abagigukorera, haracyarimo abantu bakuvuga neza, haracyarimo abantu bari kuguhendahenda, haracyarimo abantu mwami bakiri gukiranuka. Wino ukibendera ku bwabo ngabo, wino ukigira neza ku bwabo ngabo. Turagusabye, turakwinginze Uwiteka, genda uhagara ku mipaka, genda uhagara ku mipaka, genda uhagara ku mipaka, ukumira ibyago byose bimeze nk'intama, ukumira ibyago byose bimeze nk'amakuba, ukumira ibyago byose bimeze. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ndabasuje mu izina rya Yesu. Channel yitwa Iramiro TV. Harimo n'abari bwa mbere bibonye, kora subscribe, share, like, comment, sangiza n'abandi bari bwa mbere ugeze kuri iyi channel, cyangwa se tukungutse uri mushyashya, kora subscribe, ubundi tujye tubana mu biganiro byacu kubikurikirana. Imana ikompere umugisha. Imana ikompere umugisha. Hanyuma mbere yuko dutangira, ndifuza ko twasoma ijambo ry'Imana, ariko mbere yuko dutangira gusoma ijambo ry'Imana, ashobora kumbonera ubwa mbere mazina Ntakiritimana Elia. Ndi umugabo, mfite madamu n'abana babiri. Hanyuma mbere yuko dutangira kugira ngo twumve icyo Imana idutumye kandi tukivuge kigere ku isi hose, reka dutangire dusenge. Imana yacu, Imana ikomeye, Imana se umwami wacu Yesu Kristo, Imana Adonai, Imana Shama, tugiye kuba muri iki kiganiro duhendahenze umwuka w'Imana kugira ngo aze abane natwe. Duhamagaye Imana Data, duhamagaye Imana Rubasha kugira ngo ize yitamure ku buzima bwacu. Mana turaguhendahenze, Mana turagusabye, Mana turaguhamagaye kugira ngo uze twitamururire, kandi abantu bose fone dra tutawiri vonema tugiye kubana. Nyemerera Mwuka wera w'Imana aza tugaragareho kandi atuganze cyane mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Ndagushimiye kugiye kubana natwe kandi kutanyuranya natwe, abadusuzanya natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hanyuma reka ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana. Imana ntumye ku Banyarwanda, ntumye ku bari hanze y'u Rwanda,
kugira ngo turiganire ijambo ry'Imana, hanyuma nitumara kuriganira twumve icyo umwuka arimo avugana n'amatorero muri iyi minsi. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yona, ibice 3 umurongo wa 6. Aravuze ngo ijambo rigera ku mwami w'i Nineve, ahaguruka ku ntebe ye y'ubwami, yiyambura umwambaro we, yambara ibigunira, yicara mu ivu, ategeka itegeko n'abatware be b'intebe, baryamamaza i Nineve bati, umuntu wese ye kugira icyo asogongera, kandi amatungo y'amashyo n'imikumbi bye kurisha, kandi bye kunywa amazi, ahubwo abantu n'amatungo byose byambare ibigunira, abantu batakambire Imana bakomeje, kandi bahindukire, umuntu wese areke inzira ye mbi, reke n'urugomo bagira, ntawubizi. Ahari Imana yahindukira ikigarura, ikareka uburakari bw'inkazi yari ifite, ntiturimbuke. Imana ibonye imirimo yabo, uko bahindukiye bakareka inzira zabo mbi, irigarura, ireka ibyago yari yabageneye, ntiyabibateza. Mwakeneza ijambo ry'Imana. Mu bwoko bw'Imana, wenda turaza no kugenda tuvuga n'ahandi mu ngero, ariko mu magambo nababwira, hanyuma amagambo nababwira n'ay'uko Imana, nubwo abantu uko bayivuga atari kwiri, Imana ntabwo ari ingome. Imana si umurozi. Imana ntabwo ihutiraho nk'uko abantu bitekereza. Maze iminsi mbona abantu bavuga Imana uko itari, bayivuga uko itari, ariko reka mbabwire uko Imana iteye. Imana ntago yanga umunyabyaha, icyo amukoze yanga icyaha. Hanyuma iyo umuntu yari ari mu byaha agahindukira, cya gihano Imana yari imugeneye igikuraho. Iyo abantu baciye bugufi bakihana ibyaha, bakava mu byaha, bagahindukira, Imana irigarura ikagira neza aho hantu, mu cyimbo cyo kwaka bagiriye nabi. Urana bari abantu b'isodomu, iyo bakiza guhindukirira Imana, bagahendahenda Imana, bakinginga Imana, bagatereta Imana, Imana ari kwigarura. Byashobora kuba ari kwigarura ntirimbure Sodomu, kuko ijya kuharimbura, Bibiliya ivuga neza ngo yavuganye na Aburahamu, iramubwira ati, Aburahamu, nta kintu nakora nakikumenyesheje. Bishatse kuvuga iki? Kuvuga ngo nta kintu na kimwe Imana izakora itamenyesheje intore zazo zitakira ku manywa na nijoro. Hanyuma najya ngo mbabwire, buriya Aburahamu, Imana ngo ijya kurimbura Sodomu, we yarabanje iramwegera imugisha inama. Ubundi twe hari igihe Imana ikagisha abanyamasengesho inama bitewe n'ikigiye gukora muri iyo minsi, ikaza ikavuga ati, none mbigenze ngigisha Aburahamu inama. Rero Imana imugishije inama. Mbibutse n'umugabo witwa Mose, yigeze yayigira inama Abisirayeli ngo bari bacumuye. Bamaze gucumura, Imana ngo irarakara cyane, ndavuga ati, ariko ubundi aba abantu ngiriye neza, abantu mpaye manu mu butayu, abantu nambukije Yorodani, abantu mpaye inturumbutsi mu butayu, barariye bararya, inkweto bari bambaye ntizabashiriyeho, nubwo mu butayu hatari hari amazi, ntibishwe n'inyota, nabaye amazi, imara byararuraga, mbagirira neza. Ariko aba bantu kuki bibagira imirimo mbagiriye, bakaba bari kumemukira, bakaba bari gukora ibyaha. Imana ifata umwanzuro, iravuga ati, none mwumve ikintu ngiye gukora, kuko aba bantu banze kunyumvira, ngiye kubarimbura. Nzajyane Mose
nabe n'umuryango we kuko bazava mu bwoko bukomeye. Imana iramara kubwira Mose, iramubwira ati Mose, buriya bwoko ngiye kuburimbura, nzakujyane nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzakugwiza. Imana Mose ahita abwira Imana, arabwira ati ariko Mana, buretse gato, buretse kubarimbura. Haleluya. Buretse kubarimbura ahari bahinduka. Umva impamvu Imana irindiriza umuntu, idahita irimbura umuntu, idahita ihana umuntu, igahita imuhaniraho, nuko iba itegereje ko wakihana, ejo wahinduka ukaba umuntu. Impamvu itaguhana kuko wagiye gusambana cyangwa se kuko ukiri muri izo nzoga, impamvu ubona nta munyafi urakuzaho, nuko ikikurindira cyagutegereje. Iracyari kuvanga abarushye baremerewe, nimuze mu nsange ndabaruhura, munyigireho ko ndi umugwaneza noreje mu mutima. Haleluya. Imana ibasakurindiriye, niyo mpamvu Imana ntabwo yakwiye kuza yo kurimbura umuntu, cyo guhana umuntu gutyo gusa itabaje kumuteguza. Nyina mubwira ati we va mu ruza. Impamvu rero tuza kurizikana rimwe na rimwe nuko tubazanye umuburo, tuzanye umuburo ushobora ngo ntacyo uzitwaza nta n'icyo uzireguza. Hanyuma Bibiliya iravuze ngo Mose arabwira ati ariko Uwiteka ihangane baso gatoya, ngatangira kuyigira inama kandi arabwira ati ihanganira aba bantu, ihanganira abanyarwanda, ihanganira abari muri Kongo, ihangane. Hanyuma nta kindi kintu kiba gitumye Imana itegereza, ni ukugira ngo irebe ko nawe wahindukira ukava mu ruzaha. Hanyuma ngo Mose ayigira inama, arabwira ati Uwiteka buretse gatoya nubwo bari bibagiye imirimo yawe, buretse gatoya nubwo bari bibagiwe neza wabagiriye, buretse gatoya. Reka mbabwire abantu musenga mu gihugu cy'u Rwanda, mwe musenga. Hari abantu bameze nka ba Yona bahanura ibyago bakumva bakanya no kubisenya kugira ngo ibyago bisohore. Ariko reka mbabwire, niba iyi Mana turimo dusenga, ntabwo kuba tubaye mikoro y'Imana ntibivuze ngo tujye gusohoza, tujye gusenga kugira ngo bya bindi Imana ivuze bibi bisohore. Byibura wagasenya ibintu byiza, ibintu byiza. Nta kindi kintu Imana ibintume muyambwira abantu bave mu byaha, kuko ibyaha nibyo bituma Imana itera abantu umugongo. Igihe umuntu ahagaze aho Imana ishaka ari kumwe n'Imana, Imana iramurwanirira. Nk'ubu abakozi b'Imana bo mu Rwanda cyangwa se abana b'Imana bo mu Rwanda, kanivugire gutyo mutabaho ngo nabatutse mukantera amabuye. Abana b'Imana bo mu Rwanda, musha tugashyira hamwe. Hari umaze iminsi n'ubavuga ngo bari guhanura intambara barazihanura bavuga ngo kuwa kangahe iraje. Gice kuze naje mbabwira itangazo bango nimukanguke kuko nimusinzira umubara bageraho pe, nimusinzira. Ariko igihe abantu bari maso, turi kumwe n'Imana, tugendanye n'Imana, reka mbabwize ukuri, Imana irarwana urwo rugamba, kandi nta rugamba na rumwe ndigera mbona Imana yarwanya gurutsindwa. Hanyuma aba bana b'Imana bo mu Rwanda, reka nivuge ngo kugira mutaza kuntera amabuye, abana b'Imana bo mu Rwanda muje tugashyira hamwe tugasenga koko, niba ari byo mweretswe ari Imana yabiberetse, tugashyira hamwe tugasenga tugahendahenda Imana. Abantu muca ku muyoboro wa social media kuri YouTube, tugasenga tugahendahenda Imana. Niba ari niyo ntambara uko muri kuvuga, Imana ikayikura. Niba ari n'ibyo byago muri kuvuga koko by'ukuri, Imana ikabikura. Reka mbabwire, Aburahamu yarabivuze avuga ngo ntabwo Imana izigera ikora ikosa ryo kwicana byo guhanana abakiranutsi n'abapagani. Ntabwo Imana yakora ikosa ryo gufata abapagani ngo n'abakiranutsi Imana bakubitire hamwe. No, ntabwo yakora iyo kosa. Imana yaraje igendera Aburahamu, iramubwira ati ngiye kurimbura Sodomu, ngiye kwarimbura Sodomu. Twe turi abanyamabanga n'Imana, ntabwo yakora ikosa rero yo gukora ikintu itakimenyesheje. Aburahamu ayibwira Imana ati none Imana, ko muri Sodomu wenda hasanga ari abacuranutsi, ese wewe wahana warimbura Sodomu
n'abakiranutsi barimo. Imana yavuga ati hoya ntabwo nabikora. Imana ntabwo akora iryo kosa ryo kurimbura Sodomu, harimo abakiranutsi. Aburahamu aravuga ati none se ubuje muri Sodomu ukasanga abakiranutsi 50 waharimbura? Imana yavuga ati ntabwo naharimbura kuko abakiranutsi 50. Haleluya. Ntabwo yaharimbura kuko abakiranutsi 50. Mubwo ngo nta byago byagera mu Rwanda kuko abakiranutsi duhari. Nituba hamwe n'Imana tugakanguka tukayisenga tukayendenda tukava mu ruzaha, nukuri kababwiza ukuri nta cyago na kimwe cyaba mu Rwanda abakiranutsi duhari. Duhari turi nk'ibendera ry'Imana, turi nk'ibendera ry'Imana. Ibendera gihagaze igihugu cyacu gihari, ibendera rigihari igihugu cyacu gihari. Haleluya. Twe turi ibendera, turi amabendera y'Imana agenda. Iyo umuntu yubashye Imana bari nk'ibendera ry'Imana. Iyo umuntu akurebye akubona agusomamo Imana. Haleluya. Niyo umuntu akwitegereje akubonamo Imana. Niyo uvuze umuntu akubona abona imvugo yawe meze nk'iy'Imana. Niyo wambaye imyambaro umuntu akavuga ati nuko ni imyambaro yambaye ni umuntu w'Imana. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo nuko igihe kimwe Petero bagiye kwambara Yesu, ngo Petero yahakana Yesu. Cyagenze gute? ngo bagiye kumwamba Petero yavuze ngo ngari muyakane. Birangije umuntu umwe avuga muri yo tera avuga ati nyamara nubwo muri kuvuga gutyo n'uyu mugabo ndi kubona asa n'umuntu wagendanaga na Yesu, n'ukuntu avuga n'imyambaro yambaye asa n'umuntu wagendanaga nawe. Petero avuga ati nukuri ntabwo muzi, ariko bari bamubonyeho Yesu. Haleluya. Hanyuma Imana ntabwo yakora ikosa ryo kurimburana abanyabyaha n'abakiranutsi. Ntabwo iyo kosa yarikora Imana. Uziko Imana izamwe Egiputa ije kuharimbura. Yasize Gosheni ngo niho Abisirayeli bari bari. Gosheni Imana ntabwo yakora ikosa kurimburana abapagani, abanyabyaha n'abakiranutsi. No. Iyo kumva ko umuntu arahanuye ngo intambara irabaye ngo murapfuye murashize akibagirwa. Imana iri kutubwira imodoka, kutubwira amazu, kutubwira ko tuzabya tugahaga, kutubwira ko tuzambara. None se tuzambarira hehe? Intambara nizaba yabaye tuzambarira izo modoka tuzazitwarira hehe? Reka mbigishe n'akantu banyamasengesho bahanuzi, kuko hari n'abahanuzi bamwe bakuru bantu utanabonye bari kubihanura by'intambara. Ariko reka mbabwize ukuri, izo ntambara muri kuvuga, izo modoka tuzazitwarira. None se ayo mazu muzayubakira hehe? K'intambara iba yahana amazu asenyuka, imodoka zigashya. Mwabonye byabaye muri Kongo, karabaje bata imodoka. Ariko reka mbabwire naje kuba ku kibi cy'intambara, mwebwe mwirirwa muhanura. Reka mbabwire mushatse mwaza tubashyiramo tugasenga, kuko igihe cyose impamvu muri guhanura nuko mufite amahoro. Wahanura kwiruka ze? Impamvu uri musenga ubona uri gusenga nuko ugifite amahoro. Ndagira ngo ninginga abantu bakoze Imana base dushiramwe dusenge, dusengere igihugu cy'u Rwanda, dusengere Kongo, dusengere Burundi. Haleluya. Kuko ni Satani reka n'umubi wabijemo, ni dayimoni. Ni dayimoni ushaka kunywa amaraso y'abantu. Rero mureka dusenge, twinginga Imana, tuyihendahende. Imana izemera guhendahenda kuko dushinze ibendera nk'abantu dusenga Imana. Nta kintu cyaba ku gihugu, nta kintu cyaba muri Afurika. Ndagira ngo dusenge abantu b'Imana. Kuko nuko umuntu aje guhanura yishimye, ntawe bitazamugira, nibitazanakugira bizagera ku muryango wawe. Bitazajya ku muryango bishobora kujya ku wabyaye, bitazajya ku wabyaye bishobora kujya kuri papa cyangwa kuri mama wawe. Rero ndagira ngo ninginga abantu musenga, muze duhendahenda Imana. Bibiliya yavuze ngo iki? Yavuze ngo nuko umwami w'Ineneve ngo yoni Imana ari imutumye ngo ajye kubwiriza abantu b'Ineneve babwire ngo babwenge Imana ije kubarimbura, ije kubahana. Hanyuma ngo Yona wabanza guhunga kuko ngo bari baramugiriye nabi. Dufite abantu muri iyi minsi bari guhanura ibintu bikomeye, babona banabipinze bakajya no kubisinyira ngo bisohore vuba. Ubwo ntago ari ubuhanuzi. Dufite abahanuzi benshi
ari guhanurira umuntu ikintu yabona gipinze akajya kugisenga kujya gisohora. Abo ni abadayimoni. Hari aho nigeze nakumva umuhanuzi yahanuriye umuntu avuga ati Imana yamwe ngo niwimuke nutemuka urapfiranga barakuroma. Wa muntu arabinegereje niyimuka. Niyo bagiye niyimuka. Barongera baragaruka avuga ati niwimuke niko Imana itubwiye. Niwimuke. Abonye bikomera avuga ati reka niyimukire bamugani bazasiga ubuzima. Ahamagara abahanuzi bamana ngo niyimuke. Hanyuma aravuga ati muze mbere yuko nimuka mbanze senge. Babahanuzi baje bazanye uburozi. Bashyiramo uburozi mu mazi igihe banywe umuwamu byangweyeho. Bamushyira mu uburozi mu mazi igihe bamubyangweyeho agubwa nabi. Amaze kugubwa nabi bamujyanye mu bitaro yenda gushira mu mwuka. Abahanuzi b'iminsi usigaye muhanura ngo zirasenyutse wabona zidasenyutse ukaba kujya kuzisenya. Ariko reka mbabwire baroko, reka mbabwire nta muntu nteyibuye nta nubwo mvuze ntunze umuhanuzi uriwe. Ariko nyamara mushake mureke dusenyeshe umwuka iteka. Utaza kumera nkaho ndavuze ngo nitabyara ikimasa irabyara inyana. Gusa umvuze iki wanuye iki? Unagaruka kumukora kubajije ngo harya ngo umukobwa ngo Imana ngira hamwe ngukoreye ubukwe. Noweza kutamubwiye kuko utamaze kari umukobwa. Ngo harya ngo nyine ngo harya ngo uri umugabo ati Imana ikurindira urugo. Atarabye warabya cyane wabyaye ati ntago ndabyara. Ati Imana igwaye kubyara. Reka mbabwire barokora aho tugeze dukwiye gusenyesha umwuka iteka. Kuko tudasenyesha umwuka iteka turavangirwa. Ndi umuhanuzi mbivuze ndi umuhanuzi turavangirwa. Reka mbabwize ukuri turavangirwa pe. Kuko abahanuzi b'iyi minsi ari guhanura ikintu yabona kibi yabona icyiza ntibakwiye kugisengera ahubwo gusengera ibibi kugira ngo bisohore. Yabona ibibi bidasohoye akatayiruka akajya ku musozi akajya gusenga. Akajya gusenga kugira ngo ibibi bisohore. Ariko igihe yabona abadayimoni ntago ari Imana. Ubundi impamvu Imana ibwira abantu iburira abantu kugira ngo babyumve bave mu bizaba mu ngeso mbi bari barimo bagarukira Imana bakorera Imana yigarure. Ntago Imana ibwira abantu kugira ngo ishitura abantu nk'abantu batera ubwoba ahubwo ibigira ngo bahindukire bumve ubutumwa bahindukire bava mu byo barimo. Ibigira ngo iburire abantu nimureka dusenge abanyamasengesho dusenge abahanuzi abakozi b'Imana bavuga ubutumwa muze dusenga Imana turagize Imana ibihugu tubwire Imana tuyibwire ngo dushaka amahoro dushaka kugukorera tunezerewe dushaka kuyanguza n'amahoro mu bantu. Dusenge dogare ku nkike tutakambira abantu tubwire Imana tuyibwire ngo bagirire imbabazi. Uyu ni umugabo witwa Yona ngo yajyanye ubutumwa ngabujyanire neza aravuga ati murapfuye murashize murarimbutse. Ariko umwami w'Ineneva byumvishije. Haleluya. Ndabyumvishije baca bugufi. Abanyarwanda mureke duce bugufi twihane ibyaha tuve mu byaha. Noneho dutegereze turebe icyo tuzaba. Erega nta kindi kintu iyi ni impanda Imana irimo ifuza kugira ngo ngere mwihane nta kindi. Kuba abantu hano intambara ntago ariko ibaye nimugarukira Imana ni kuri rigarura. Ariko nagira ngo mbabwire ngo ni ukuri duhagaze mu gihugu cy'u Rwanda turabakiranutse nubwo haba batanu bahagaze abishaka ntago yarimbura igihugu. Duhagaze mu gihugu cy'u Rwanda none se simbona insengero zifunguye. Kumuna amasengero ari menshi mbona abashinze amacaci amadeperi amadive abacyabaki abo bantu bose habuzamo abantu bakiranuka byibura byatuma Imana irengera igihugu cy'u Rwanda. Reka mbabwire duhagaze mu gihugu cy'u Rwanda
duhagaze mu gihugu cy'u Rwanda dukiranutse nta mugayo turiho, nubwo abandi babigoreka nubwo muri kubigoreka mukavuga muri Illuminati n'ibindi, ariko reka mbabwire ntabwo Imana izakora ikosa betasefone dra netotazo bene welima pefone manda, ntabwo Imana izakora ikosa ryo kurimburana abakiranutsi n'abapagani. No, tugiye Imana yabari ingome, tugiye Imana yabari ingome rwose, ntawe yabitandukaniye n'umwicanyi. Imana iragira ngo abantu dusenge, natwe turi kubihanura, duhagarare dusenge, duhagarare mu cyuho. Imana ikeneye abantu bahagarara mu cyuho, apana abantu baza gusenga. Imana ikeneye abantu bahagarara mu cyuho, ikeneye abantu bakizwa abandi batari gukizwa, ikeneye abantu bahanura abandi batari guhanura, ikeneye abantu bahanura ibintu bizima, ikeneye abantu bazana inkuru nzima Imana yababwiye. Ujya kubona ukabona umuntu araje, tunone ibintu byateye, umuntu wese ari kuzana umutaka abaye umutaka. Ese mwese yabibabwira ibintu by'imitaka, ariko nyamara Imana iturengeye barakora. Nyamara dufite ivangiro tudasenze, ahubwo Satani turimo. Ndabizi murantera amabuye ariko ntayo, murayantera ndabizi murayantera, ariko dema shato stars ngira ngo mbabwire ngo tugomba guhagarara ku nkiki. Twe turi kubihanura tugasenga tubwira Imana ati hagarara ku gihugu. None nituza kuvuga ngo hagarara ku gihugu cy'u Rwanda gusa, na Kongo ihagarara n'u Burundi, gikabuza n'abavandimwe bacu bose n'abavandimwe, n'imiryango yacu. Niba atari uwanyu ni umucuti yawe. Ndagira ngo mbabwire ngo mureke dusenge duhendahenda Imana. Nk'abo bantu b'Ineneve barayihendahenza, abahanuzi mwe bavuga butumwa, babwiriza butumwa, mureke duhendahenda Imana, mureke dutakambira Imana, tubwire Imana ngo igabanye umuraba w'abarimbuka n'ugire umuraba bakizwa. Ubundi byatunaniza iki? Twiginga Imana tu de vol espace manda domelas le ho de so belas one bro pera o distance. Niki twasabye Imana ikabura kukiduha? Kuko tuzamuka imisozi tujya gusenga Imana isozi iri twahanuye, twazamutse imisozi tujya gusenga kugira ngo Imana tuyibwire ngo izana amahoro, izana umutekano, itange imitima yoroshe abantu bihanira ibyaha. Tukaguzamuka tujya gusengera ibiri kugira ngo bisohoke. Wonyine ngo kugira ngo nemerwe ngo bizasohore, ariko ubundi yo ni Imana. Hanyuma bose mbona bariharaje kuza ukabona araje ngavuze ngo hano rero runaka, kuko ari bira byose. Reka mbabwize ukuri, bira nta nyungu Imana bifitemo. Reka mbabwire, imaze iminsi iri kumwe ngo ibintu byose muri kuvuga bitayihesha icyubahiro, nta nyungu bifitemo. Ibyo muri kuza kwamamaza mwamamariza Satani ubusambanyi, ibyo nta nyungu bifitemo. Kuza kwamamaza abantu ngo birabatumye, reka mbabwire nta nyungu Imana bifitemo. Ikigo kizatambuka kitarimo kwihanisha ibizaha, kizagutuma abantu bava mu ruzaha, ahubwo muri kwamamaza ubwami bwa Satani. Uzibamwe ngo abantu bakamamariza Satani. Satani afite abantu ari gucamo bakamamaza, akamamaza ngo nyine ngo turabakozi b'Imana. Abakozi b'Imana baheye, uri abakozi ba Satani. Ngo nyine ngo urabona ngo turanura bikaba, n'iki n'abarangi barahanura bikaba. Ngo nyine ngo urareba ngo rwose mugira ngo nari inkaze uriga manura bikaba, nyine n'icyaje usuhagaze ute? Reka mbabwize ukuri Banyarwanda, amaze guhaga ibintu bya rojorojo, abantu bakuza batugabira indyo za rojorojo. Bamwe gusanga bari mwe na bamwe bari kuguha, kako tukugaburira indyo za rojorojo zidakomeye. Icyo bukoze nta manuzi nkayibuye, mugumye muhanure, mufite umwami uzabahemba. Nanjye mfite uzampemba. Reka tukomeze twihanurire, tubwirize, muririmbe, muhanure, mufite umwami uzabahemba. Icyo zaraje vuba kandi ntatinze, azanye ingororano zo kukugorora ibyo wakoze byose, aje kukugororera. Umwami w'Ineneve biravuga nuko
baca bugufi bambara ibigunira ategeka itegeko. Aravuga ngo umuntu wese ahari niyambara ibigunira, umuntu wese ahari nahendahenda Imana. Imana wenda yakemeye forasi wirivonera, yakemeye kutugarukira ngo bahendahenda Imana muri kwa kwihendahenda. Bibiliya ivuga ngo Imana irigarura. Haleluya. Hedostase fonera, Imana irigarura. Ngira kizagwere guteza abantu b'Nineve ibakura. Reka mbabwire, abahanuzi bake turi mu gihugu cy'u Rwanda tugihagaze, abavuga butumwa turi mu gihugu cy'u Rwanda tugihagaze, abanyamasengesho tugihagaze. Mureke duhagarare u Rwanda, duhagarare mu cyuho. Imana izigarura. Erega nose abantu bose b'isi bazakizwa. Satani yabamaze iki? Ariko bake duhagaze, mureke duhagarare mu cyuho. Ngo umuhanuzi witwa Yona ngabirebye aravuga ati Uwiteka nabikubwiye nanakubwiye ko ubundi tari ubahane. Umva se ba Yona, umva ba Yona bari kuza guhanura ko intambara ibaye n'ibindi n'ibindi. Ngo nabikubwiye ko utari ubahane, none ku kigo babariye utabahanye. Ngo Yona yaricaye munsi y'akayuzi, Imana itirakumisha ngo ahita yicwa n'izuba ngo bararakaye. Aravuga ngo icyabindutira nuko napfa. Umva ba Yona se ibintu n'ibindi bisohore. Maze iminsi hariho nabonye reka ndekera, harabona nabonye nagiye mbona baje bahanura ibintu n'ibyanasohora kandi noneho bakibwira ko Abanyarwanda turebe ipfamatwi twumvishe. Rega bayona mva bayona. Imana iramaza niko yo kubabajwe nuko ntarimbuye abantu banje, kubabajwe n'urwo ruyuzi kuki ngiye ntari kubazwa n'Abanyarwanda. Yona rwango ngiye mu bintu turakupfa ngo nunyice ngo birangire ubundi ngo nangapfa. Imana iravuga ati nkuko ubabajwe n'uruyuzi utameje utazi naho rwaturutse, nanjye ndi kubabazwa n'abantu banje. Bayona muri kujya gusengera ibi ngo bisohore nimugarukiraho. Bayona muri kujya gusengera ibyaguye ngo bize nimugarukiraho. Bayo none se Imana nakubwiye imodoka uzayitwarira he? Ko yakubwiye inzu uzayubakira? Yaguye kuzambara neza suri mu ishyamba wahunze uri impunzi. Uko byagenda kose umuntu utari wawe burya biragora. Narimba tumwe mbabwire ngo mureke dutakambira Imana, kandi narimba tumwe mbabwire ngo ntago Imana izegera ikora ikosa ryo kurimbura abakiranutsi n'abanyabyaha. No, inkuru nziza naho Abanyarwanda nuko Imana ihagaze ku gihugu cy'u Rwanda. Nukuri Abanyarwanda Imana yadukora nubwo dukora ibyaha, nubwo tujya mu byaha, ariko Imana ifite urukundo, dufite umutima w'imbabazi. Ahubwo narimba tumwe mbabwire ngo nimuce bugufi mwihane ibyaha, na wundi Imana irahari. Imana irahari. Rega nubwo nyine bamwe baguye bakabivangavanga, ariko bake haracyari bake bagihagaze, bakiri kuvuga izina ry'Imana neza, bakiri guhamiriza Imana neza. Haracyari abanyabugingo bahari, haracyari ab'Imana bagihagaze kandi bakiri kuvuga Imana neza. Imana ihimbazwe. Tugiye gusengera igihugu cy'u Rwanda, dusengere Kongo, dusengere Burundi. Imana ibize ibigiriye neza ibi bihugu, dusengere na Uganda na Kenya n'ahandi n'ahandi. Imana itugire neza. Imana yuna muri cumi. Ushobora kuba uciye bugufi uri umunyabyaha, reka dusengane. Warasambanye yego nibyo, reka dusengane. Imana ni nyembabazi, ntago ari intera hamwe. Imana ntago ari nyicanye, itaracyateza ibiganza aravuze ngo abarukire baremerewe. Yesu niko yavuze, muze munsange ndabaruhura. Haleluya. Ushobora kuba waragiye mu bapfumu, reka dusengane. Ushobora kuba wikinishaga, reka twihane dusengane. Ushobora kuba wari umurozi urogesha amagambo, reka dusengane. Ushode vonema daratostita zobe lasi wiri vonedra meno me folasi wanedra. Reka dusengane. Imana yari bantumye ngo nimugarukire Imana. Mbabwiye abantu benshi bagiye baterwa bagasenga, Imana ikarengera ibihugu bizabo. Mwakumva imbaraga z'Imana ziri mu gusenga kandi abantu baciye bugufi. Ikibazo simbabwiye ngo musenge gusa, ahubwo musenge mufite imitima yejejwe. Kandi ntusenge kubw'ibibazo, ahubwo usenge ufite umutima w'urukundo, ukunda Imana. Tugiye gusenga twengengera ibihugu. Ngiye kuzamura ibendera ryanjye. Imana ifite imbaraga. Imana se umwami wacu Yesu, Imana Adonai, Imana Shama. Bibiliya ivuze ngo iki?
iravuze ngo nuko Yoshafati aza guterwa n'abami baje kumurwanya, ariko Bibiliya ivuga ngo yihata gushaka Uwiteka, ngo n'Abisiraheli n'ab'i Yerusalemu bose bihata gushaka Uwiteka basenga Imana. Barivuga ngo Uwiteka niwe wenyine waturengera, ngo Imana irabarengera. Imana ishimwe ko abantu bayisenze barengera. Umugabo witwa Ahabu yateye umwami witwa Beni-Hadadi, akimara kumutera ngashirika ubwoba, aravuga ati Imana zobini fonadra nta na kimwe tuzaguha. Ngo muri iryo terano ngo atumuka muhanuza, aravuga ati Ahabu we uwo defonadra ntutinye Beni-Hadadi, Imana iramukugabije. Iyo abantu basenze Imana ikiza ibihugu. Dusengeye igihugu cy'u Rwanda, dusengeye igihugu cyo muri Kongo, dusengeye Burundi, dusengeye ibihugu bya Afurika byose. Turavuze ngo tubizamuye imbere y'Imana. Imana domini fonadro izikuremo intambara, izikuremo amakuba, izikuremo impfu. Turasenze twinginze Imana, dutakambiye Imana kugira ngo Imana izibirengere. Turahagarika izi ntambara mu izina rya Yesu, turahagarika impfu mu izina rya Yesu. Mana hagarika ku gihugu cy'u Rwanda, genda ugere muri Kongo, witamurure Yesu, ukurebe biriya ntambara. Erega urabishoboye, ntacyo kikunanira. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo iki? Yatubwiye ngo nitugutabaza uzadutabara, nitugusaba uzaduha, nituguhendahenda uzitamurura. Nyamasa turaguhamagaye, uri mu gihugu cy'u Rwanda, ukibambira ihema, uhereye musonone mwami. Iriya myivurungano yose turayihagaritse. Indosifonadra basimu n'abadayimoni bose bagitera kuza kukibuza amahoro, tuyise mu biganza byawe. Turavuze ngo Uwiteka ni wowe levonema, ni wowe wenyine Uwiteka wakigirira neza. Dusenge igihugu cy'u Rwanda, mwami we, harimo abagigukorera, haracyarimo abantu bakuvuga neza, haracyarimo abantu bakuguhendahenda, haracyarimo abantu mwami bakiri gukiranuka. Wino ukirengera ku bwabo ngabo, wino ukigire neza ku bwabo ngabo. Turagusabye, turakwinginze Uwiteka, genda uhagarara ku mipaka, genda uhagarara ku mipaka, genda uhagarara ku mipaka. Ukumira ibyazo byose bimeze nk'intama, kumira ibyazo byose bimeze nk'amakuba, kumira ibyazo byose bimeze nk'amasasu. Turabyanze mu izina rya Yesu. Tuhagaze mu cyuho, tuhagaze ku munara, turaguterese, turaguhendahenze. Kera mu gihugu cy'u Rwanda, kera mu nevonadra, kera mu isibo, kera mu mudugudu, kera mu kagari, kera mu murenge, udevonema, ujye mu karere, ujye mu gihugu cyose, uzenguruke. Imbaraga zawe zikiporoteje, imbaraga zawe zigitwikire. Mwuka wera w'Imana kigendagendamo. Uze Kristo wongere ku Banyarwanda guca bugufi, uze wongere udakukwibuka, uze wongere udakugwanya amaso, kuko twajya tubona ineza yawe. Hari ibyo twajya tubona mwami, watugirira neza turabibona, waratugaburiye turabibona, uratwambika turabibona, uduha amazu turabibona, uduha amahoro turabibona. Uyu munsi turaguhamagaye kongera kuzamura ibendera mu gihugu cy'u Rwanda mwami. Baravuze ubwira Aburahamu, ubwira Aburahamu bwabo kubw'abantu 50 warengera igihugu, ubw'abantu 45 warengera igihugu, ubw'abantu 40 warengera igihugu, ubw'abantu 30 wakirengera, ubw'abantu 20 warengera igihugu. Kudezobevone washana biri wirivo, ubw'abantu 10 warengera igihugu. Natwe mu Rwanda turenze uwo mubare, turenze umubare. Kuko nuko ubwa Eliya mu Bisirayeli warwanya ukoresheje Eliya ari umuntu umwe wenyine gusa. Rero bishoboka ngo ntabwo abantu turenze umubare w'abantu 5, ntabwo barakurengera igihugu cyane. Twari tuguhendahenze Mana, twari tugusabye Yesu, ngwinuze mu gihugu cy'u Rwanda. Imbaraga zawe zikimanukire, nyemera wongere umubare wakizwa, ukabanya umubare w'abagwa. Cyose ukanye n'umudayimoni, mudayimoni waza agafata ikirere cy'u Rwanda, watubuza gusenya. Mudayimoni turamumenaguye, mudayimoni waza agafunga amakoraniro y'abasenga mu gihugu cy'u Rwanda. Turamenaguye, tugiye mu mbaraga z'igihugu cy'u Rwanda. Turakubita asaba abadayimoni bafata amasengesho abera. Turamenaguye abasimu n'abadayimoni bafata amasengesho abera. Abasimu n'abadayimoni bataza abantu kwibagirwa. Abasimu n'abadayimoni batanaso benefo baza bagafata imitima y'abantu ikabamamuye mu isi
izina rya Yesu abazimu n'abatayimoni baza bagatuma abantu bibagirwa Imana turabamenaguye tuhamagaye ubwiza bw'Imana batubuze ngo gera mu gihugu cy'u Burundi genda ubagire neza mwami genda ubahereze umwuka wera kandi imbaraga zibamanukire uburinzi bwabo bubabeho gera mu gihugu cya Kongo genda ukuremo intambara uburinzi bwabo bubabeho gera mwami gerayo ahantu hose uhagere batubuze ngo turaguhendahenze ubwiza bwawe nibuze ma turagushimiye ko byose ubyumvishije kandi kubikore kubahisha mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti twagushimiraga Baba twagusabaga kugira ngo uze mu gihugu cy'u Rwanda haleluya uzukigotesha umucyo uzukibambira ihema Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe ko byose ubyumvishije kandi ko ufite imbaraga n'ubushobozi mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti watanukazuka amen. Utarakora subscribe yikore share like comment Imana yaguha umugisha. Hanyuma n'abandi mwese abakozi Imana mureke dusengera ibihugu bya Afurika. Ntabwo Imana idushize kugira ngo dusenye, ntabwo Imana idushize kugira ngo ibyo duhana bibi bisohoke. Ushobora kuba Imana yari gucishemo yego nibyo, ariko se ntabwo wahindahinda Imana ikigarura. Murakoze. Hanyuma ni Iramiro TV muri Imana bane namwe umuhere ku mpera z'isi zose zitandukanye. Amen. Nakagaruka shalom.